Ntuse ko uhagurutse ugiye he? Kandi nkubwiye ko ngiye kureba fagitire yahariya ngo nyihuze n'iyaha. Oya, icara ngaha, seriveri arabikora. Oya. Oya. Arabikora se? Ntabwo ari we wanyakiriye? Oya. Hariya. Icara ngaha, araje ariko. Ariko se ubundi reka tuvuga. Uba wicaye se wambajije nyine. Oya, mbabarira, inkoko usigura 2000 iwacu, ngenda ajya kuyigura 20,000 kubera iki? 2000? Nyikubye kabiri. 2000? Mbabarira. Ni zimwe zo mu itaka wose wabonye idateye mu ivumbi. Oya, numva ko utangiye kunsebya. Iki? Utangiye kunsebya. Nabanguke. Chabizu Sosa TV. Hano hantu urabona? Cyane, haratuje. Ni heza, ni heza rwose, ndakeka uri buhakunde pe. Yeee, nahakunze ahubwo. Ariko sha, usa neza. Reba ko amazi. Siko najyaga ngira ngo ni ku mafoto gusa. Numiwe, nari nzi ko ari ibya telefone nyine, amafoto ambeshya. Oya, ntabwo ari edit nyine, ni telefone bisanzwe yanjye niyo ifata ari amafoto. Shamba, nakwishimiye pe. Umva, aha hantu rero, umva, nutahakunda naba nzi ko ntazi gutegura pe. Yesu we, ahubwo uzi gutegura cyane. Reba ukuntu hasa neza, haranatuje, nta n'umuntu wapfa kumenya ko twatuje, ko wakomeje kuhatakagiza. Ndabona n'ibintu birarenze cyane ariko. Hano hantu ni heza pe. Ariko haranaciriritse. Oya, siga. Ayo, cyane ukuntu hameze. Kandi wari umaze kumbwira ko Reka, reka. ubona ari heza. Byari biri aho nyine, najyana numva, ariko nawe wakabije. Oya, ntacyo, bizagenda biza, umuntu azajya n'aharenze ahanga, ariko hano hantu ni heza. Reka, We. reka. Si ukuntu nahakunze ngewe. Gusa wakundiye iki? Ni heza kubihara, nta n'akavuyo kenshi kaba gahari. Akavuyo ngewe rero niko nkunda. Ko noneho ndumva si utangiye kubirakariramo we aga nakoreka byihora ibitinda. Ese ubundi ko watakagije muri aka kabari kagira izina? Akareka reka, by'izina, by'izina. Nta by'izina. Sinzi ukuntu bakita rwose pe. Umva, haranaciriritse, nta kavuyo, nta kireba ukuntu hameze. Oya, hano hantu haratuje, nta bantu benshi baba bahari. Wagira ko twagira Igisenyi se ariho heza. Igisenyi. Eh, Ntacyo hatwaye hano hantu da. Ahubwo uzi ko mu muhogo humye? Twakomeje kuganira ntitwagusha no ku ntego. Umara ubwo icyo ushaka icyo kunywa. Imbere cyane. Umva rero, umva, twe tumaze kumenyana rero, icyumwa ndakizi, kandi nze nkuzanira icyo kunywa. Nta kibazo, bangu udukonje. Se wowe wansuye, ndakuzimanira urabyanga, buragira ngo kuko mbigenze. Ese ibi ngibi nibyo ashaka kunzimanira se? Ese ubu tutu koko nta kintu byari bitwaye, ariko ni wari wansuye nakuzimaniye. Ubure kuko n'inzoga ihenze basi nk'iya 30 cyangwa 20. 30? None waba uzi ko Ko noneho ndumiwe, ariko amafaranga 30,000 uza singurana akarikeri basi nk'aka 5 basi. Ese ubu iyo nywa kano katwaye iki? Reka, kararyoha. Ibise barabyenga babigira ute? Oh no. Ibi ubu wamvanye iriya hose imisozi nguje kungurira ibi bintu, ibi ni ibiki se ubundi? Oya, aka ni ka twist, ukuntu karyoha. Ntabwo, keretse unguriye basi samaki. Samake? Samake se barayinywa? Basi ubu uri kuvuga barayirya. Samake barayirya? Eh, Ehe. Icyo kugira ngo baduca nka 20, 10. Eh? Ngo 20? Ubwo ni menshi, utunote 4. Sereve, banguka hano kundeba. Nase ko muhamagaye ndagira ati. Araje, ibyo nyine uri buze kubyumva barabirya. Urabibuze kubibona icyo mbikoresha. Ndumiwe none ubu ibisiga. Hasi ubwo wajya ntabwo uzi imvugo zigezweho. Ariko none ngo ugiye kurya ngo umutumye igisiga. Ntabwo nawe tuzi, ahubwo uranansa. Se ibisiga barabirya? Igisiga mvuga ni inkoko. Inkoko? Ubu se inkoko y'ahangaha igura angahe? Si nka 20 cyangwa 15. Biki se? Mbese njyewe urabona njyewe mfite 20,000 byo kugura iyo nkoko? None se wambajije nyine? Oya, mbabarira, inkoko usigura 2000 iwacu, njyewe ndajya kuyigura 20,000 kubera iki? Ibyo kabiri. 2000. Mbabarira. Ni zimwe zo mu itaka, wose wabonye idateye mu ivumbi. Utangiye kunsebya. Iki? Utangiye kunsebya. Nabanguke nze tuyivovore. Oya, ibyo bintu uri kuvuga wapi, mbabarira rwose. Njye nta Ufite telefone? Ufite telefone yanjye se erera rere iyi niyo muri make make, mbabarira. Umva, turayiteza. Reka mbabarira, nose ubundi wanze kunywa utu nari nkuzaniye ngo ushaka ngo inkoko. Ayizana ahangaha ahubwo, umva, ashyiraho na ketchup nyinshi. Ngurishiriza telefone? Cyane. Reka, oya, ntabwo ukinishaga amafaranga ndayafite. Yego. Ahubwo se kutugeze umutuma fanta ko tuno nyine twakunaniye ngo abe ariyo? Nagaruka icyo mutuma ndakimutuma hageze nyine. Ayiwe, ubu nagiye gutumiza za nzoga zihenze ukambayeho. Yewe, reka nze nkurebere aho iyo komande igeze aho. Nta kibazo. Oh no. Bite se? Ya. Ko wicaye wenyine? Nari kumwe n'umuntu, ariko hari utuntu yari agiye kundebera hariya. Ah, kariya gasore sore mbonye, niko mwari muri kumwe? Mukobwa mwiza nkawe. Nyine birawe. Okay, kundeba se nta kintu cyo kunywa ufite? Nyine yari agiye kunzanira ikintu cyo kunywa. Okay. Gusa ni yagiye kukuzanira, uwo muhungu niwe wari ugiye kukuzanira se? Ahubwo ntabwo mbone hariya kamaze nk'iminota 5. Duhuriye mu muhanda aho ngaho, mbona ari kugenda. Mu muhanda? Cyangwa wasanga agiye kubikuza. Umva, iby'uwo nguwo mwirengagize, ahubwo reka duhamagare umuseriveri azane icyo kunywa. Nta kibazo. Okay. Serve. Rero buriya uri umwana mwiza kandi nkunda abana bameze nkawe. Bo, rero urabona impamvu, hari inzoga nari mfite, nari nicaye hariya, ubwo ngiye gushaka, ngiye kuzizana, reka nzizanire nta kibazo, ubundi nze dukomeze. Nta kibazo, banguka. Sawa. Fagitire y'21,000. Mbese Amstel ebyiri mwakiye? Ay, nshyiraho ibintu ntigeze njye, nk'uko se nayitanzemo komande. Ubu iki kikaba kigiye kunshikara, kikamera nka kariya gasore twari turi kumwe kirukanse. Gusa we ntabwo ancika, ntabwo yancika, arabeshya. Ibyo yigira byose turi kumwe. Ntuse ko uhagurutse igihe? Kandi nkubwiye ko ngiye kureba fagitire yahariya ngo nyihuze n'iyaha. Oya, icara ngaha, serivire arabikora. Oya. Oya. Arabikora se? Ntabwo ari we wanyakiriye? Oya. Hariya. Icara ngaha, araje ariko. Ariko se ubundi reka tuvuge. Uba wicaye, nta kibazo. Nyine. Tuvugane. Reka. Wicaye nyine. Na kwicara se ubundi ni ibiki? Uba wicara. Genda. Cyangwa Shaka ushaka kukubaza. kwirukanka? Kwirukanka se hano ubundi hari ikintu nawe genda ashaka kukubaza. Ubundi fagitire ndi bwishyure hano ni iyihe? Ibi ngibi. Ibiki se? Ibi ngibi, ibi byose ubona byuzuye hano. Ibi narindi kubikoresha hariya hirya. Ehe. Si ibi ngibi nakwakiye? Ibyo ngibyo nyine. None se jyewe aka kagura tugura ngahe se? Si 2000? 2000? Hey, Hehe. iriya fagitire y'21,000 ni Mbese iyanjye. ntabwo nari nariye cya gisiga. Jyewe nigeze ngutangira komande? Iki? Oya, udashaka ibyo kubera kuwucika, icara aha ngaha tubikemure. Nyine. Icara. Tubikemura gute? Oya, wigenda aho. Umva, umva, umva. Ariko ibi ni ikira? None se ko ntwariye telefone? Ndayisigarana, wagera tutishyuye fagitire. Mu buhe buryo se? Mpereza. Nayo nkuhereje. Oya, iriya fagitire urayishyura. Ariko se Ibyo ubundi bijyana. hano nta bouncer zihaba? Bunze ahubwo zigusore umva, ubu no kuyikoraho ni ikibazo. Telefone yanjye. Umva.